Nari nasinziriye cyane. None nibwo ngikanguka, nk'abantu baho muri uru rugo sinzi aho bagiye, ntabwo nzi aho bagiye rwose. Chérie, burya wicaye muri salon? Reka naje kwirebera. Ya. Njye rero nabonye N'icyaka usinziriye. cyari kinyishe. Reka mbanze mvoma amazi, mbanze Nta nywe kibazo, nta kuko kibazo. ntabwo byoroshye. Nabonye rero usinziriye rwose, ndavuga se ni n'amatiro menshi, wari ufite itiro ryinshi kabisa. Nari nananiwe cyane, nakoze maze iminsi ndi mu kazi Je rero naciye katanyoroheye. ninjira ngaha kuri televiziyo, mba ndirabira, ariko naceje hariho Ariko chérie, imiziki. ndagukunda ni ukuri rwose. Bimeze bite se? Ni byiza. Uraho, urakomeye? Bimeze neza, urakangutse. Aho nari naryamye, Ni nasinziriye. ukuvuga ngo ni bwakeye. Ntawe urangije unta mu buriri, uraza wicarira muri Reka salon. naje nirabira televiziyo. Wari Ntiwaza no kugira ngo tunanganirize? Wari utwara aho nagiye, wari usinzire. Wari Wari aho wagiye. Oya, wari ukiri mu itiro. Wasize mu buriri jyenyine. Oya, nta Kandi ugomba Sinari kure, kunganiriza, nakurabirira ukampa hafi. keya, ibintu byose bikagenda neza. Oya, sinari kure, nakurabirira hafi. None ko ugiye kunywa amazi, ndagutegurire ameza? Oya, amazi niyo nshaka. Mbanza ndeke? Banza ureke mbanze ntuze. Na wa mukobwa wo mu gikari nari Nawe abanze nari maze abakora kumubarira ico adukorera. Yego rwose. Waruhutse neza? Numva ko uri umugore mwiza. Waruhutse neza? Naruhutse neza, naryamye ndasinzira neza, naguwe neza. Umve rero ndakubarira. Yego. Namye ndaba ngaha. Nta kuntu twoza guhindura amarangi y'iyi nzu? Iyi nzu? Urazi ko dufise abashitsi mu minsi iri imbere. Iyi nzu rwose birakwiriye, birakwiriye, amarangi tugomba kuyahindura. Nanjye rwose ndabigufasha. Amarido yoyo ndabona ari ayo. Amarido yo nta kibazo gihari. Amarido tuzaba dushyize hariya, nta Oya, kibazo. Naravye nsanga ikintu tuzohindura gusa ariko ic'amarangi conyene. Abo bashyitsi harya ngo bazaza ryarira? Bari bambaye nukuza kudusura ni mukecuru, ngo azoza mu kwezi kwa munani. Nibwo azaza kudusura? Tuzoba twarabikoze. Ariko azanadutura, azazana n'inzoga se? Oya, azodutu none se iyo uje gusura umuntu mu muco ababizi Azazana ababizi. n'umutwe gusa Oya, umutwe gusa, nta ababizi kintu azaza. Ababizi. Ye baba we! Ariko ntacyo, turamwishimiye, azaze. Azaze, azasanga Bari natwe babimbwiye amarangi. rero, kubera ko wari umaze iminsi utari ngaha, ndibagira. Ntabwo simbone n'ukuntu ndabigutelefona ngo ndabikubarire. Nuko mugabo bari Ntacyo, reka tube bazoza. twiteguye abo bashyitsi, natwe tubategereze, yenda buriya bazaza. Oya, tuba tunabakumbuye. Bazasanga ibintu Nabo byo bonyine baba twarabikoze neza. badukumbuye. Ubwo rero hazoza bangahe? Ntibarambarira umubare. Sinzi ngo hazoza bangahe, mugabo ico bambariye gusa bazoza harimo na wa wundi marume umwe w'umukire. Uzi ko harimo ndumva ndimo ndumva abantu barimo bakoma. Jya kuri abo bantu barimo gukomanga aha ngaha iwanjye. Ni bande? Genda ubarebe kandi utebuke. Reka ndebe. Utebuke. Reka ndabarabe, ntaco. Genda ubarebe rwose, ubahe karibu. Ariko numva wenda kunciraho urugi rwanjye ko benda kuruca, abo bantu bimeze bite? Ninde? Umushyitsi, umushyitsi. Ushaka nde? Ni mwebwe nshaka, ni mwebwe. Muraho? Muraho. Amakuru? Ni meza. Mwari muri aho se? Nari mbasuye. Ese meze neza ariko? Yego, turaho. Muraguye? Turaho. Iyo ngiyo imvura iri kugwa muhinga? Ah, ko hari akazuba ra. Karibu. Yego, murakoze. Tubakire ico gikapu. Mwaba mukoze. Muraho. Muraho neza. Muraho, muraho. Murakomeye se? Yego. Karibu, karibu. Yego, murakoze. Mwicare mugubwe neza, turabakiriye. Murakoze cyane. Ariko ntabwo twabamenye, muturutse he? Ah, iyo nyine ntabwo mutuzi se? Reka tubaheruke, ntabwo twarabibagiwe gusaza no Ese si gusahura. mubyara wanjye? Ni mubyara wawe? Ni Ntiwaba mubyara wanjye. wambwiraga w'urutomate horana Imana. N'uyu. Niko ntiwaba n'urutomate, akira, akira. Mubyara wanjye. Ya. Reka nabonye yakwisemo amafaranga, ibintu byarahindutse, ntiwamumenya. Mumeze neza? Yego, turaho. Mu rugo muragumye? Turaho rwose, tumeze neza. Ndabona wabaye ikijyana cyiza. Mukecuru araha? Araho. Aragumye? Aha. Aradutasha? Ah, bikaze, arabatashya cyane cyane. Ni ukuri. Ni Cyane. ukuri rwose. Barashaka kuza. None se chérie? Aba bashyitsi barimo baza bakomanga, ndumva hari n'abandi bari gukomanga. Abundi abadodoye. Urimo gukomanga, genda ubanze umurebe nawe. None aho n'abahehega mu Genda ubanze umurebe. Nyamara uyu munsi twagenderewe kabisa. Twagenderewe pe. Oya, ariko ni byiza, ni byiza mu muco ni byiza. Ariko nta kibazo, urugo ni urugendwa, urugo ni urugendwa, nawe turakwishimiye. Yego, murakoze. Abishimiye. Ninde? Muraho. Ni kari turaho mwebwe riraka, mana yanjye, ririko riraka, turenda gusha. Namwe bwe nuko nyene ntabwo mama twishyurwa dushya, nta myenda twambaye twakuyemo. Ni ukuri kwa Mungu, mwe nari nzi ko nibura hari agahenge. Reka reka. Yo, ni karibu. Hari izuba ryinshi. Mama araho? Yaraho. N'abasaza bose baraho. Karibu. Karibu, karibu. Karibu. Muraho. Muraho neza. Muraho, muraho. Dedira muherukaga kera pe. Muraho. Muraho neza. Reka tukwakire ibyo bikapu byawe. Ndabona birimo. Ahubwo wagira ngo basezeranye, barahahuriye. Murahahuriye. Bari mwabisezeranye. Nawe ni bwakiza. Aho ni bwakiza, dore nibwo kigera Sha, hano. ni ukuri mwadukumbuye pe. Ariko mwari mufite rendez-vous? Mwari mufite rendez-vous yo kudusura? Mwarabisezeranye? Sha, iminsi myinshi. Mu mpeshyi ntituba duhinga tudasuye abantu se twakora iki? Bose bazabasura imvura yabo. Yego rwose. Ntibishoboka. Ni byiza, twishimiye kubakira. Tedi, amakuru y'iminsi. Amakuru Mu rugo rwacu. Hashize igihe, hashize igihe. Ni ukuri twe tuba dukumburanye pe. Cyari gishize. Reka nigabe ngerageze. None Mana se yanjye. None se sheni, Sha, aba bantu nta kintu wajya reka njye wabakiriza? kubarabira udufanta mumuyi. Yego. Oranje. Tedi, uracanywa ka Primus? Ese ntiwaba uretse uretse Muruhuke. Uretse Reka uretse tubanze turuhuke. Muracyarushye. Turacyari. Muracyarushye, mubanze muruhuke. Akenshi n'imodoka rero hari igihe igira umuntu ugasanga izuba ntirwite, uretse turuhuke. Rwose Yewe, mubanze yewe. muruhuke, ubundi turabicira icyaka ni hahandi. Aha namwe mwe. Urugo rwacu nta kibazo gihari sheni, nta kibazo gihari. Oya, nta. Kandi na ka kandi gakonje muri Oya, firigo. narishimiye n'ukuri kwa Mungu. Naraye nzanye ikese eshanu hariya zirimo hariya, turabazima, ntimugire Ni ikibazo. ukuri murakoze. Karibu rwose, n'ukuri mugubwe neza. Mu rugo iwanyu muraho rero? Turaho. Imvura irimo iragwa se? Yahehese. Ni izuba. Ni izuba gusa. Ni impeshyi. Mbega, Ni mbega. impeshyi, iyi ni impeshyi reka. Ni impeshyi. Urase yabwo uturutse. Reka twebwe iwacu ahangaha igira gutya ikananyenyeretsa, Ni gake. ikagwa neza. Numvise ngo ino hahora imvura. Iragwa Gakenya ko cyane. kubeshabesha. Ahantu badahinga niko bigenda. Ni gakenya ko kubeshabesha ntako. None se urabona tudafite itoto? Reba, reba Ariko ukuntu dusa, mwaranabyibushye. tumeze neza. Aya, Jerry, No, n'akayaga rega ko mu N'akayaga muji ni keza. Kaba ari keza cyane. Karanyuramo n'amoka kaza ugasanga. None ko abantu bavuga ngo narabyibushye, ubu ndabyibushye. Aha, Ariko Ni ukuri. wumva sheri, bihore ibyibuhiye, ibyo wariye rwose, nta mutima uba wariye rwose. Uzi ko abyibushye, uzi ko ubyibushye nk'udatekereza. Ni ukuri. Erega Cyangwa ngo reka utekere nanjye impumyi. Oya. Wabyibuha utekera impumyi. Yewe. Nanjye rero sheri, nanjye Ezekeri nkwitayeho, Ezekeri nkwitayeho rwose, mu rugo rwanjye nta cyabuze. Oya, ikibi n'umutima mubi. Iyo udafise umutima mubi nta kikubuza kuvyibuha. Cyane. Urugo rwacu nta mwaga rubamo, turitetera, nta kibazo dufite, kandi niyo twakigira. Rero umuntu nta n'irungu, uricara ukaja kuri ariya mashusho ukirabira. Hari igihe usanga nanyujijemo ngaceza. Tukigurira tukawukata rwose. Natwereke nuko mujya muwe. Oya, haguruka tubereke. Oya, haguruka. Tujye duhaguruka. Ndabyina mu kanya. Ariko sheri, ntawe rwose byawe. Oya, nzobibereka. Ntuzabe ikigwari, kandi aha ngaha tugomba Oya, kwereka turabyina mu kanya. tukabenezererwa. Aha hantu ntabwo ari aha hantu umuntu atahatinze ngo rwose natwe tukuremo esheke aha. None ngo iki? Oya, uretse nta. Oh, Yego, no, nta kibazo, nuko nta None ngo kibazo. muzomara iminsi ingahe? Turaba ntabwo turabimenya. Turabimenya turaba. Mwaje nta gahunda mufashe yo Ese ko tutazanye turaba tubabwira nta. None rero natwebwe rero Muzamara igihe kingana iki? tuzabasiga ngaha. Rwose Urebye nzatinda, nzatinda ko ino mpeshyi yose nzayimara inaha kuko nta kintu uri gukora mu Sinzi rero namba tuzobasiga ngaha mwenyene kuko turafise ahantu tuzoja muri iyi minsi ibiri. Kandi tuzoteba nta kibazo. none muzosigara ngaha mwenyene. Ntasigaraho nta kibazo. Oya, nibyo byiza. Oya, ntimwoguma ngaha mwenyene. Ntabwo mwaguma hamwe mwenyine. Oya. Twabasiga mu rugo mwenyine. Ngaho ejo tuzokwirwana mugabo hirya y'ejo urumva turafise isafari tuzogenda kandi tuzajya ku Gisenyi ku mazi. Urumva ntituzoboneka kandi Tuzajya ku mazi. tujyana nta gahunda. Murafite amatike? Mufite amatike yo ku Gisenyi? Tuzajya koga ku mazi. Tuzajya koga ku mazi na sheri wanjye. Nta gahunda ibirimo ariko yabo. Ntayo tutabiteka birani. Oya, hari iyindi famiye tuzojamo. Hari n'iyindi famiye tuzoja kuramutsa kandi urumva ntitwofata abantu tutateguye ngo bagende ngo tubajyane. Ikibazo rero njye nasize mbivuze ko ntizatinda. Ahubwo dore inama, indi nama nimba mwarateguye kuza kudusura mukaza muba ko muzatinda, ahubwo mwareba ahandi hantu mwaba mugiye gusura, noneho twazaza mukabona mukagaruka tukaza tugashyira tukaganira tukazabasezera neza mugataha tukabaherekeza. Hajya kwa nuza ni inama. Tureke iminsi ibiri irarangiye turi gutekereza aho twajya. Oya nuko muhatekereze muhatekereze rwose mugende muzogende muhatekereze kuko natwe nituza tuzakoze sheri. Biriya ni ibiki koko? Biriya bintu mbonye nk'ibi. Abantu baza gusura, ngo baje gusura, ngo baje kuhaba, ngo ntibazi igihe bazata. Ariko ntibazi ko hano ari i Kigali. Ntibazi ko ari i Kigali kandi nta gitoki inyuma y'urugo. Turya ari uko duhashye. Umuntu ajya ari uko avuye gusuma. Ari uko avuye gutera ikiraro. None ubwo tuzaga abantu bicaye mu rugo rwacu badakora. Nico gituma naciye mvuga ngo dufise urugendo. Nagira ngo ndabacange mu mutwe bace bumva bagende. Bagende. None urabona twabiza. Umugore mwiza ndakwemera. Ni ukuri kw'Imana. Uri umugore mwiza. Buriya twagira ngo bacange. Ndabahereza. Ubahereze. Ngurike aka kawunga inusu ubahereze. None wabonye ari n'uduharage bazanye. Twahise hari n'agatoki baciye ndabashimire. Bazanye ibyamvagara byabo by'impunzu gusa. Baje bikoreye ibikapu bidafite. Ntakubeshye nari nzi ko hano nje kuhuga muri no zuba. Nanjye no. Ariko urabona ko batangiye kutwinuba hakiri kare. Ariko turahageze batwiyemeyeho ngo bazajya ku mazi ngo se ko babivuze fanta bayiduhaye. Bavuze ngo biri muri firigo ngo biruzuye ngo bazajya ku mazi ariko wowe uza abantu. Mbega abanyakigali. Oya sinjye n'abanyakigali. Ubu se bababajwe n'iki? Turi aho tutaranarara n'umunsi wa rimwe batangiye kuvuga ngo bazagenda. Usaba abakecuru n'abasaza bajya ku mazi bajya dukora iki rero natwe? Dukora iki natwe tubereke ko natwe oya reka mwere reka tubime amatwi. Tubime amatwi sinahita nsubiraho ngiye nanjye sinzasubira. Reka nzasubira rwashize bihorere tubime amatwi bajye bavuga tubikirize ubundi nyine igihe nikigera bavuze ngo baragiye natwe tubabwira duti ngaho nimudusige hanze nise bagira ngo tugiye.